Nu, naramwishe mwana wanje w'imfura narabishe umuhungu kandi umuhungu ukuntu gute narabishe uyu mubyeyi warwaye iki kintu kibyimbye gutya ku musaya reka Je ibintu byawe ko bikomeye uburyo mpamagara n'uyu muntu akaba yanga kwitaba uri guhamagara ndi mugara ubu ndimo ndahamagara umuntu wakoze ibi bintu ariko na n'ubu ntaranyitaba ariko arananyitaba uko biba kose aritaba itaba wowe wakoze ibi ngivi usanze ari umuntu wabikoze uyu ni umuntu wabikoze nyitabe ngwino hano ngwino Ye mubyeyi abantu binako ari abagome. Wabibonye ko ari abagome? Urimo urabibona aba bantu ko ari abagome? Wabibonye? Eh? Ngaho ndebera. Aba bantu ni abagome. None se kwa muhamagara buramutwitse? Ubu ngubu ndamutwitse atangiye gushya agiye kuza. Aragaragara. Sibyo? Kirangaho kabiri. Ndagutumije umuntu wagukoze ibi ngibi nazi. Fata ushyire mu mazuru siko biri kunani nta kana mfite none nabikoreye kubera ko yarandusha iterambere data we mumbabare nta nzongera ibi ni ibiki ibingibi utu twoya mbona mu hano n'uduki twereke turebe mumfashe niko None subwo kubuza abandi gutera imbere nsanzwe ndoga rwose nsanzwe yindaroga abarozi mwungukira he buriye None si iyapfuye akabata urugo rwe nibasize abana ntobahomba yewe iyo bahombye hanyuma wokungukira he nyine ubwo nuko nguko ubwo biba bimeze ni ya kamere y'umuntu kubera umujinya wacu kubera ateye imbere kundusha ubwo nico nabikoreye mumbabarire ese uyu mahembo bayakuye ndi kubona ari amahembo mbabarira ntago nchubiye ntancubiye urebe dore amahembo yacisha ngaya ndi gute oya mbabarira Oya mbabarira we. Mimi Mtanzania. Naam. Na mimi naitwa Luka. Luka. Kaipai. Naam. Na mimi ndio naleta madawa. Tulikuja kutana hapa. Rwanda. Kwa sababu tumeungana na mimi ndio naenda kuleta. Ye mubyeyi abantu binako ari abagome. Wabibonye ko ari abagome? Urimo urabibona aba bantu ko ari abagome? Wabibonye? Eh? Ngaho ndebera. Aba bantu ni abagome. None se kwa muhamagara gura. Ngwino wagikecuru wa cyangwa nongere ngo twike bwa kabiri cyangwa ngo twike bwa gatatu. Ngwino nakumenye, ngwino. Mwumva bare mana mwumva bare. Zana nibindi. Ahantu niba mubyibuka mu minsi mike ishize twari duhari tuje gusura uyu mubyeyi warwaye iki kintu kibyimbye gutya ku musaya reka twongere dusubire inyuma ho gato murebe uko byari bimeze atangiye aramenyoga ariko njye ariko ataramenya rwaye ubwo ngubwo nyine njya ku bitaro barayakura amaze kuyakura hamera nk'ahakize hongera gutumba nyuma
kwa ari amasambu ari inzu ari amatungo magufi byose twarateje birashira biba bikeye nubwo bitoroshye nyine n'abaturanyi bamwe bagenda bambwira ngo nzamute umeze umuntu ngo urwaye ngo ubundi ngo kwari uko zamberimbiza ngo yamarira ikigo namutangaje gushaka abazima kwa ntabwo ari bwo mutima umuntu aba afite yego disi nyuma yuko benshi babonye iki kiganiro hari bamwe mu bavuzi gakondo bifuje kuza kumusura kugira ngo nabo bashyireho akabo bamuvure bagerageze burya inzira zose iyo zishoboka kandi zituganisha ku buzima umuntu ashobora kuzinyuramo icya mbere ni ubuzima niyo mpamvu rero mubona turi kumwe n'aba baganga bombi ari nabo bagiye kugerageza kuvura uyu mubyeyi ngo turebe ko aricyo byatanga murabona imvura ni nyinshi cyane ndetse turi hafi y'ibirunga turagira ngo tubanze mbere yuko tugerayo babibwire babanze babibwire hanyuma tubone gukomeza urugendo uraho neza uraho neza gira amahoro nawe urakoze cyane turi kumwe nande nitwa Imanishimwe Jean Marie Vianney abandi umuvuze gakondo yego aha uyu mugabo avuga ikinyarwanda uyu ni umumasayi ni mugenzi wanje ikinyarwanda ntago cyumva neza ariko yavuga gacya cyangwa niba mwumva igiswahire yagerageza mambo vipi mzee poa hebu nikusaidie hakuna shida habari ya kwako nzuri kabisa si jambo ndio alafu hebu kwanza niulize mganga huyu mlifahamianaje? Huyu nimefahamia. Aibu nishike hakuna shida. Sawa. Nimefahamia kwa sababu wote ni waganga. Ah, nyote ni waganga. Ni waganga. Tumeungana pamoja. Mimi Mtanzania. Naam. Na mimi naitwa Luka. Luka. Kaipai. Naam. Na mimi ndio naleta madawa. Tulikuja kutana hapa. Rwanda. Kwa sababu tumeungana. Na mimi ndio naenda kuleta madawa. Ulifika hapa Rwanda ukakuta naye anafanya kazi sawa na yako. Nimekuta anafanya kazi nzuri. Nikaona ni mganga ambao anafanya nzuri na nikaona yeye kila siku. Na kama nikaenda mimi naenda kuleta madawa Tanzania. Naye anabaki kazini. Yeye anabaki kazini. Kweli. Na nye, mimi naleta Tanzania na Nigeria. Aha. Alikuambiaje kuja hapa kumtembelea huyu mgonjwa maskini ya Mungu? Nimetembea kwa sababu imenionyesha. Akasema tuende na mlete zile madawa zote kwa sababu hii mgonjwa tuende tuponyeshe. Naam. Kwa imani yenu na uwezo, je, mnaamini kuwa kweli atapona baada ya hii ataipona? Na tunaangalia kuhusu makuangalia. Naam. Alafu tuone shida. Alafu ndio tuone dawa yake ambayo ataponyesha. Kweli. Sawa, hebu tufike basi na tuone yatakayoendelea. Sawa. Ndabashimiye rero mwese tugiye kubana muri kiganiro, reka tugende tugereyo maze tugerageze turebe koko aba baganga nabo bashyireho kabo, nitubona hari cyo bitanze tuzafatikanye gushimira Imana y'i Rwanda. Ndagushimiye kandi ngo ayikaze. Basi ama tope hodi aba hano muriho muraziduhaho muraho yemwe niko cyango bari kuzirya mama waba uraho komera cyane rero turasubiriye Gira amahoro. Nuko bimeze? Ubushize twaragusuye. Uyu munsi twifuje kugaruka. Turi kumwe n'abaganga. Nyuma yuko babonye cya kiganiro bifuje kuza kugusura nabo ngo bashyireho akabo. Hari mu Gifaransa, uwumva Gifaransa? Oya. Mu Gifaransa baravuga ngo tu les moyens sont bons pour vivre qu'on atteigne l'objectif. Ngo inzira zose wanyuramo niba zikugeza ku gisubizo washakaga, izo nzira ni nziza uzazinyure. Kandi icya mbere ni iki? Ni urwaye. Icya mbere si ubuzima rata. Yego.
muganga aho ni murebe rero eh ngaho ni murebe uyo ndimo ndabibona birakurya cyane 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 iki kintu cyawe rero reka turebe ko wabona ahantu wakwicara turebe niba ari ibirogano cyangwa se niba ari ibiki niba ari izindi ndwara wagiye kwa muganga nagiye turebe kayo kwa muganga urayifite cyangwa ntabifite ibipapuro byinshi ubwo ntabwo washobora kubirondora byose eh ese muga ukurikije indwara wahuye nazo wavuye eh iyi ngi usanzwe uyibona cyangwa n'ubwa mbere iyi nkunda kubona cyane cyane ari inda ziba zibyimbye cyane cyangwa ku mugongo ariko ku mugongo zitari inyonjo mushakira ahantu ho nicara niba mu nzu habona bata papa w'abana sarahari eh muraho neza yego Yewe numva kudakoma nasuhuje ndasarara. Ah turi mu nzu ntatwumvise. Komera rero. Yego yego. Nagize ngo muri kuzirya. Oya. Nari mvuze imegeri. Imegeri. Ino ntago zihaba. Ino ntago zihaba. Nawe Aha. Nakijua kwamba. Eh. Bashaka no gurya. Patisha amaboko yombi. Yombi. Mhm. Wamfatiye neza. Ushobora gucira amacancwe. Bakwita nde? Emi. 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 Mhm. Reka turebe niba ibi bintu ari byizana. Cyangwa se niba ari nababikoze kuko ibi ni ibintu biyoje cyane sibyo kirohanga hakabiri kira macancwe amacancwe yawe rekeraho ko mbona atangiye kuzana amaraso mwabibonye ibi bintu nibitaraga nturi kubibona wa mubyeyi we aho suko mu kanwa kanza ture aho suko mu kanwa wakomeretse mu kanwa hari igikomere ufite eh kanza turebe witwa Singirimana Eme eh kanza turebe Singirimana Eme bakuru ni batubwire fata neza ukomeze tujye kureba ikintu wabaye ibyari byo sibyo turebe niba wanakira cyangwa se niba utakira ariko gukira bwo humura uzanakira abye ibi bintu byawe ko bikomeye uburyo mpamagara n'uyu muntu akaba yanga kwitaba uri guhamagara nde muganga ubu ndimo ndahamagara umuntu wakoze ibi bintu ariko na n'ubu ntaranyitaba ariko arananyitaba uko biba kose aritaba itaba wowe wakoze ibi ngivi usanze ari umuntu wabikoze uyu ni umuntu wabikoze nyitabe ngwino hano ngwino eh yewe mubyeyi abantu binako ari abagome wabibonye ko ari abagome urimo urabibona aba bantu ko ari abagome wabibonye eh ngaho ndebera aba bantu ni abagome none se kwa muhamagara buramutwitse ubu ngubu ndamutwitse atangiye gushya agiye kuza aragaragara sibyo kiranga kabiri ndagutumije umuntu wagukoze ibi ngibi nazi fata ushyire mu mazuru ushyiremo cyane rero akira fata ngiye kugukarabya sibyo akira mfasha akira koramo muri aya mazi uretse ngewe mbyikorere urihangana wuname hano hafi ni basi unama cyane unama ibase muyiterure muyinkirire hejuru unama cyane unama
urumura babara eh nase hari umuntu wigeze agukoraho nuko bera amazi akonje cyane eh yangane yanganire ubukonje nibwo twajemo bwihanganire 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 uyu muntu wakoze ibinaze kombona arimo ahinduka amaraso aya maraso rero uyu muntu ngiye kumuhamagara mereze imbe rya data mugabo nubwo wagize ikibazo bwose nuko nguko tuzubaka ihangane kandi utuze uyu muntu ndaje muzana uyu muntu ndaje muzana ndaje mugabo uri kubona hari icyo biri gutange ibi bintu biragira ikintu bitange kuko aya maraso aje ahangaha kandi uyu muntu ubona ko nta nkomere yigeze akomereka hari igikomere yari afite ariko ubu aya maraso aba ari kugenda kuri ruriya muntu n'uyu muriro wabonye agire uyu muriro kuri ruriya muntu wakoze ibi ngibi kandi n'igikomere kibone gikire cyaba ari amahire rwose Oyenga yo agomba kuba mahire. Ngiye gushika no guhamagara uyu muntu wakoze ibi. Mereza irihembe ryanjye. Umuntu wabikoze umubonye te mugabe. Uyu muntu wamubikoze rero ukuntu umubonye. Ndabona ari umuntu w'umugore w'umukecuru. Yaragiye yamutambiyeho ibitambo arangije gutamba ibitambo rero ibi bitambo yatambye nibyo ngiye gukurura ngiye kumuzana ze naba ari kure ahara bari hose niyaraba ari inyuma y'ikirunga cya nyamuragira ndamuzana koko ahara bari hose nubwo arabakorera mu mazi cyangwa mu nyanja ndamuzana ahara bari hose ntabwo yakora ngo bakorera ahantu harenze mu masangano yamukungwa na nyabarongo aho aba ari kuri ubu namutumye amazi ariya y'amazi wabonye bazanye ahangaha niba akorera mu muriro ndamuzana araza n'iki njyewe ndamuzana abakuru bagiye kumuzana ubu ngubu bamuzanye uriya muriro watangiye kumutwika ubu ngubu arimaza ndakabona ari akagore ndakabona ari akagore mu gihe gitoya ndaje nkazane mubyeyi ahubwo uyu muntu wakugize utya numubona sibyo wihangane kuko nawe ngiye kumubabaza kurusha ibyo yagukoreye ndamubabaza kurusha uko yagukoreye ndamubabaza kuriyama anaota ndoto ngwino ndoto ngwino ngwino ndoto ngwino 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 wowe wabikoze ngwino ngwino kandi umpereze n'ibyo wakoze byose ngwino ngwino wagikecuru we cyangwa nongere ngo utwike bwa kabiri cyangwa ngo utwike bwa gatatu komeza uze wa mukecuru we nakumvishije ngwino ndimo nkubona ngwino ngwino nakuzanishije umuriro ngwino ngwino nakuzanishije amazi ngwino ngwino nakumenye ngwino mumbabarire Aye. Siga mu ntoki. Mbabari.
Nyine kubera ko siko biri kunanira nta kana mfite none nabikoreye kubera ko yarandusha iterambere data we mumbabare nta nzongera ibi ni ibiki ibingibi utu twoya mbona mu hano no duke twereke turebe mumfashe ku niko none subwo kubuza abandi gutera imbere nsanzwe ndoga rwose nsanzwe yindaroga abarozi mwungukira he buriye none si iyapfuye akabata urugo rwe nibasize abana ntobahomba yewe iyo bahombye hanyuma wo kungukira he nyine ubwo nuko nuko nguko ubwo biba bimeze ni ya kamera y'umuntu kubera umujinya wacu kubera ateye imbere kundusha ubwo nico nabikoreye mumbabarire ese uyu mahembo boya kuye ndi kubona ari amahembo mbabarira mbabarira ntago ncubiye ntancubiye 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 urebe dore amahembo yacisha ngaya ncubiye ntancubiye ndi gute mbabarira oya mbabarira oya mbabarira oya mbabarira we ugwemeye cyamuze kudohora ngiri hembe mumbabare mukagira imana ye baba we ngiri hembe koko dore mumbabare nisha umugabo wanje nica n'umwana w'imfura naramwishe umwana wanje w'imfura ni narabishe da narabishe w'umuhungu kandi umuhungu ukungukute narabishe kose mwakabyara aho nakwisaze nawe ziba zigutanze aho abandi washakaga ngo zibashire Aguzongera mbira abandi bantu waroze ubu bariho batari ba utengena njye kubavura bariho batari ba abandi waroze barahari oya ndabakubwira bambwira oya ni bangahe ndabakubwira ni bane bane ndabakubwira abantu bane ni bane bane bose barabaroze barimo abakobwa babiri Ngwaroze kudashaka. Nuri yaroze kuva mu rugo rwe. Yego. Eh? Umugabo agahora bari kuryagagurana. Ayiwe. Gwe ndusaba imbabazi uwo hemu. Imbabazi uwo hemu. Saba imbabazi uwo hemu kiye. Musaba imbabazi. Ariko mumbabarire mu. Musaba imbabazi. Musaba imbabazi. Ayiwe. Musaba imbabazi. Saba imbabazi uwo hemu kiye. Mugabo. Ndena kubwiraga.
Rambabari. Habuta zicumuye. Dutegereze rwose turebe naho ubundi umujinya washiduka wisha n'umuntu umva ngubwire mugabo yarambagiye ubundi kongera kubaho nibwo butwari urumva sibyo nokuri mama waba ihangane ubibonye gute ibi bintu bibaye ndatangaye kuko ntabwo narimbiye nokuri uyu muntu wari usanzwe umuzi narimubonaga mu rusisi Bajya kumubona mu rusisiro wari ubizi se ko ari umurozi oya ntabwo nari mbizi nukuri ayiwe tata we bivuze ngo atuye hafi aho atuye hafi aho ayiwe aha nyuma y'uko ibingibi rero ubibonye ufite icyizere ko hamwe n'abaganga babyerekanye abo bavuzi hari icyo bigiye gutanga I don't know how to do it. Nikose mugabo uyu mukecuru uwo ubibonye ute uretse ko mbona wari umwivuganye birambabaje cyane rwose birandangaje uyu mukecuru ni hano hafi yacu yadutumaga ingwi amazi ariko rwose uriya birandunguye mwakuze mumubona mwakuze tumubona nimwarimo bizise ko ajya akora ibingibi Oya ntabwo twari tubizi twabonaga ari umuturanyi mwiza ntabwo twari tuzi ko yadukorera ibi bintu yego yewe biragoye none se ko yasabye imbabazi nubwo ahise yiruka urumva mwamubabariye ku buryo n'ejo bundi nimuhura byibura muzumva nta kidodo ku mutima nubwo byagenze gutya ariko wenda hari icyo bishobora gutanga cyangwa muzamubabarira ari uko yakize Yaranda mukiye benje ndanamubabarira koko oya namubabarira pe oya umujye mugira n'imbabazi icyangombwa nuko mama w'abana azakira umuntu yagira icyizere abonye akiza nabona rwose bigomba gusa wenda wakongera akamunsubiza ho gakeye oya byaba bibi byaba bibi rwose ya niko se abaganga reka twizere ko hari icyo bigiye gutanga nyuma yo kubona icyateye ibi byose ubundi uyu muntu kuva ibi bintu bikimara kuba ibi bigomba gukira neza nakuri muratanga icyizere kirahari muganga biramutse bidakize byagenda bite njyewe impamvu kubera ko ibitambo uriya muntu yari yaratambye byose nabitambuye n'imitego yose yari yarateze kuko namaze kuyitegura uyu muntu niyo mpamvu agomba gukira kuko nahuye n'abantu benshi ndabavura kandi noneho ikindi kiyongeyeho kumushika nkamukurura uriya muntu akaza nibyo yakoze byose nkabitegura icyo kizere gihari cyuko agomba gukira kandi bona ko nawe ari kwitangira n'ubuhamya yego izi mbaraga muzikura he wabitangiye ryari izi mbaraga nzikura ku bakurambere data yari umuvuzi gakondo yego n'abasogokuru bajyaga bantuma kwahira imiti
nje nabyitaga kuyahira kuko ntari nakamenye guhamura nkagenda mu kinani nkayikura nkayiwazanira babyita guhamura eh none se mubikora mu buryo bwemewe ku buryo ubu ministeri y'ubuzima bizi uburyo bwemewe na ministeri y'ubuzima ufite cyangombwa nabyo nanatangiyeho ahangaha mbaza sibyo bugeze ubaze namubaza niba yaragiye kwa muganga urabona ko na minisante irabitwemerera kuko na gutya ntacyo bira kuko niyo twagenda tukajya na sehashika y'umurwayi ariyo cyangwa ro wa Faisal cyangwa handi hantu handi agenda umurwayi nkajya kumureba yego ukerekana iyi karita usibye ni karita n'ibindi byangombwa mba mbifite uretse ko nkangaho umuntu aba yaje nkangaho muri tere kandi urabona inaha bari imvura uwakubona uvuza ibikoresho nk'ibi ngibi cyangwa imiti nk'iyi yavuga kuri umupfumu bo wenda umuganga n'umupfumu batandukanye gute umuganga n'umupfumu uwo ari we wese w'umuganga ukoresha imiti ya kinyarwanda bamwita umupfumu kuko twe dukoresha ibimera n'ubutaka ndetse n'inyamaswa nibyo bintu twewe dukoresha ibi bintu murabisengera cyangwa hari umuntu wavuga ati rakareka abantu nta tabwo imana bayize ibi bintu ngiye kubera yuko nkora ngakorera nizakure no mu rwota amasimbi kuko ngiye n'umuntu uba ari kure wese ndamufasha ndamuhamagara cyangwa we aramamagara akanyoherereza ifoto yiwe y'uwo muntu urwaye narangiza nkamufasha gusenga rero dufite uko dusenga kuko iyo nsanze umuntu baramuroze barakoresheje amahembe nange nkoresha ndi mahembe afite imbaraga zirutaye ariyo mpamvu wabonye n'uriya muriro kuko buri uriya muriro ntabwo wamenya aho waturutse ku bakuru nomewe umuntu ya ntiyagira ubwo batuye umuntu ukora ibi no kuroga yaroga njyewe ntabwo ndoga ahubwo ndarogora kubera yuko amarozi menshi nagiye ndayanyuramo kubera kuko twavutse navutse mu bana 21 reka da data yari afite abagore batatu sibyo kera ariko ndangije muri abo bana dusigayemo turi abana batarenze nk'abatandatu abari wowe uhitamo gukurikira kugera ikirenge mu cyaso njyewe umusaza naramwumviraga cyane niyo mpamvu yambwiye n'igihe yari agiye kugenda yarambwiye ati mwana wanjye ibyo nakoraga n'ubundi nawe uzabikore uzakomereza kuko yanambwiye kuko nzorora ese uburamutse urwaye hagize nk'umuntu ukuroga n'urugero akakuroga ibirushije ibyawe imbaraga kundoga wakwivura cyangwa wajya kwivuza ntabwo wandoga kuko mbere y'uko ujya kubikora nk'uko uzi iyo inka igiye kugenda yagera ahantu hari amaraso cyangwa hari ikiraro cyangwa hari ikinogo nk'uko isimbuka nange iyo ugiye kundoga niyo wabura nandoga nejo cyangwa urankorera ikibi nijoro binzamo mugari si iterabwoba ntabwo ari iterabwoba n'ubu ngubu turi kumwahangaha gerageza wenda ushake nko kujya kuntegera ahantu nubona mpageze aho hantu wantegeye umenye ko ari iterabwoba ko nkubeshya koko umuntu ntiyakumva ko ufite imyuka mibi mukorana ntabwo ari imyuka mibi twe dukorana nayo ugize uti umuntu ayohereje n'ifoto ari kure yanjye namuvura ubundi ahantu hose waba uri ukanyoherereza ifoto ndagusuzumira narangiza nkakuvura niyo waba uri muri Amerika cyangwa se niyo waba uri hehe kuko iyo umaze gusoma inimero yo nkoresha urabikora rwose narangiza ibyo nkabikora wa mugani hitu nayo tubwira hari abantu bashobora kuba bati reka tugerageze hanze hari indwara nyinshi hanze zananiye abantu hanze byarayoberanye ibintu byarivanze ukajya no kwa muganga bakagusuzuma bakabura uburwayi yewe birabo n'umuntu uri kure uramuvura njyewe imbaraga zawe nta mupaka zigira aho waba uri hose nk'uko wabonye uyu muriro umuntu iyo akimara kumpereza ifoto yiwe akimara kuyinyohereza kuri telefone dore ari umunyamerika mperutse kuvura niwe wampaye telefone ahubwo mwandebera nkamwe muba munagerayo mukandebera niba ari muri Amerika yavuye aya izi telefone se icyo nzi cyo irahenze ariko sinakubeshya ngo yaturutse icyo nzi cyo nuko ihenze iyi ngiyi niyo yampaye nk'impano ni ukuri wari wamukoreye icyo gitangaza wari wamufashije kubera yuko njyewe nari nsanzwe mfite indi telefone yari ishaje ko nakoresha agatelefone ishaje n'akandi gatelefone gatoya barangije banyoherereza iyi telefone ngo kugira ngo tujye tuvugana neza ku bundi
bajyaga bampamagara nko kuri WhatsApp cyangwa se banyandikiye bagasanga ntabwo turi kumvikana neza. Yo ndumva ndumva byara fi. Iyo umuntu avura hari igihe usanga aca amafaranga cyangwa hari ikindi kiguzi runaka, wowe mu kuvura kwawe bigenda bite? Njyewe mu kuvura kwanjye rero uwo wavuye akwishyura ate? Uwo navuye ndamubwira nti kubera imbaraga izi n'izi zakoze hari no guhigura ababyeyi kuriho, ntugomba guhigura iki n'iki kandi bigaterwa n'ikibazo afite icyari cyo. Ko nk'ubu hari nk'abagabo baba bafite icyangiro cyangwa se abasore. Hari ingo ziba ziri gusenyuka z'abagabo n'abagore bananiwe ingo. Ugasanga umugore avuye mu rugo nta kintu kimuvanyemo cyangwa umugabo akava mu rugo nta kintu kimuvanyemo. Abo ngabo ndabavura. Hari abantu usanga barabuze urubyaro. Ndareba niba kutabyara kwiwe ari ubugumba afite. Hari abantu batabyara kubera yuko haba hari abantu baba barabibateje. Cyangwa se bakaba baravukiye nko mu miryango mibi cyangwa kimwe bakaba bari kurambagizwa n'abantu babi. Abo bantu rero baba bari kurambagizwa n'abantu babi mbaha umuti. N'abakobwa badashaka mbaha umuti bakagenda bakajya gushaka. None se iyo umuntu umusuzumye ugasanga ari ibintu bikurenze, niho wifashisha amasayi uyu mugabo mukorana? Iyo nsanze ari ibintu bindenze uyu nguyu ndagenda nkamutuma imiti ahantu runaka kuko urabona ko ni mu masaha. Akagenda akayizana. Akagenda akayizana. Yatubwiye Tanzania, Nigeria, no muri Congo n'ahandi hantu hose. Akayizana. Kuko njyewe mba ntegereje abarwayi mbategereje ku gicumbi cyangwa nagiye kubavura ahantu baba barwariye. Yewe kayewe kayewe. Nuko. Ntagihe urahura n'umurwayi runaka ukagerageza bikanga. Njyewe. Iyo mpuye n'umurwayi runaka. Amugerageza bikanga mita mpamagara ababyeyi bakamfasha kuko ari nabyo bimpereza n'imbaraga zo guhereza nk'abari abantu bajya bagira amahirwe makeya yo muri betting cyangwa se muri za visa card. Nabyo urabitanga? Ibyo byose ndabitanga. Hanyuma rero reka tugane ku musozo w'ikiganiro, tuzagaruke ryari kureba ko uyu murwayi yakize ukurikije imiti yawe n'imbaraga zayo wizeye. Kureba ko uyu murwayi yakize. Kureba ko yakize. Mu mezi atatu. Eshatu. Masai. Kweli unahakikisha kuwa baada ya miezi mitatu atakuwa amepona? Kweli. Kusha. Asipopona itakuwaje? Ile nahakikisha. Kweli. Kwamba amepona. Wewe ni mara kwanza kuona ugonjwa huu ama ni kawaida? Sio mara moja. Niliona sehemu ya Kisenyi. Sehemu ya Butare. Alafu nimeponyesha yote. Naam. Na hii kabisa tuamini kuwa atapona. Atapona. Inshallah. Hebu tungoje. Haina shida. Kabisa, na tutarudi kushangilia tutakapoona amepona. Na ndio nzuri na ndio tutaingia mbele na juu. Sawa. Tunashukuru sana kwa kazi hii. Lakini tutawashukuru zaidi tutakapoona matokeo ya ama matunda baada ya kazi hii. Enye mesa. Kabisa. Ndiyo. Murakoze cyane. Turabashimiye.